Shuti mukuri chie ijisho TV. Uyu munsi nabateguri ikiganiro kitari kirekire kigufiya kandi cy'ubwenge cy'ibintu dukenera mu buzima bwa buri munsi. Uyu munsi rero nshaka kubigisha uburyo ki ushobora guha dokima yawe umutekano ntihagire umuntu uyifungura igihe utabishaka. Icyo rero ukora nk'uko mubibona, narangije gufungura dokima, ufungura dokima yawe, urangiza gufungura dokima yawe ukaza hano kuri file ugahakanda. Iyo urangije gukanda kuri file utuzu ukajya hano handitse ngo protect document, uhita naho ukanda, warangiza ugakomereza hano kuri inscript with the password. Iyo ukanze hano bakuzanira ahantu ushyiramo icyo bita umubare wawe w'ibanga kugira ngo ushyire dokima yawe umutekano. Reka urugero hano duhite dushyira muri 1, 2, 3, 4, 5. None turangiza dukandi uyu mubare niba urangije gukanda itaba gusaba kongera kubisubiramo ni 1, 2, 3, 4, 5. Urangira ugakanda inda. Iyo urangije gukanda inda ugira ngo murabona hano bahita bakwereka ko dokima yawe protect, bakakubwira ngo password is required to open this document. Icyo gihe rero ntabwo birangiye, uhita hano uza ukajya gukanda kuri save kugira ngo ibintu byanditse kuri dokima bize kujyamo. Noneho mureke dufunge, twongere dufungure dokima turebe ko ibyo twakoze byabanye. Dokima yacu ni iyi nk'uko mubizi, nababwiye mbazana ibintu by'ubwenge. Urabona ko batubaza umubare w'ibanga, urashyiramo 1, 2, 3, 4, 5 nk'uko twavuze, kandi nta dokima yawe ifunguke. Ngira ngo murabizi hari igihe ufite dokima kuri mashine, umuntu akagutira mashine ukavuga uti se n'impamvu mashine uyu muntu dokima zanjye akazibona, harimo ibintu by'amabanga udashaka kubona. Ya ukavuga uti se nabigenza nde, ukavuga uti se ndayijyana kuri flash, ukabona ko flash kandi dokima ukayibura. Ariko mu by'ukuri byo si ngombwa, weho menya uko ushobora guha dokima umutekano ndetse wanayohereza umuntu kuri email ukayishyiraho umutekano, wanayitwara kuri flash ukayishyiraho umutekano, ku buryo ki dokima yawe ihora ifite umutekano, akaba ari wifungura cyangwa se undi muntu wese wawe uburenganzira bwo kuyifungura. Ni ikintu kiganiro nashaka kugira ngo mbagezeho uyu munsi, inshuti za Gishuti. Nongere kubibutsa yuko ibyiza cyangwa amakuru agezweho ahandi wayasanga uretse kuri Gishuti. Nkaba mbakangurira gukora subscribe mugakanda share na like kugira ngo ibiganiro nk'ibi ngibi by'ubwenge bijye bibageraho. Nongere kubibutsa yuko ufite igitekerezo cyangwa icyifuzo wagishyira muri comment cyangwa ikindi kintu kose ko twakuganirizaho cyangwa tukaguha amakuru, nta kindi kibiriho hano uretse kugufasha. Ni icyo ngicyo kugira ngo mbabwire caro kandi mwakoze ibihe byose.